badushitse amahoro. Ah, twishimiye kuba turi muri Kenya. Igihe cy'isaha 12 z'igitondo nibwo indege yarireruye couple ya James na Daniella yituye ku kibuga mpuzamahanga cyitiriwe Jomo Kenyatta hano Nairobi. Kaba ari abaririmbyi bakomeye kuva mu gihugu cy'u Rwanda. Bamaze kugera ku kibuga cy'indege bakaba basubije ku bibazo by'itangazamakuru ryari ryaje kubatega. Imana ko dushitse amahoro. Ah, twishimiye kuba turi muri Kenya. Murakoze cyane. Hanyuma muri Kenya murabona byifashe gute, murabona mwakiriwe mute muri rusange? Twakiriwe neza cyane. James, nawe wakiriwe neza cyane? Twishimiye kubona abavandimwe tumaze iminsi tutabonana. Ni umugisha cyane. Muri Kenya mwaherukaga ryari? Njye ni 2014, mu ntangiriro za 2014. Wowe ni ryari? Nubwa mbere. Urabona hatandukanye gute no mu Rwanda? Ntabwo ndagera hanze, ariko nimza kuhagera ndamenya uko hatandukanye. Ibibuga? Ikibuga ni cyiza. Hanyuma mu by'ukuri turashobora kwifuza kumenya wenda ibibagenza hano muri Kenya? Twaje mu gitaramo cya Voice of Praise, tuje kubashyigikira. James, utekereza ko ari iki cyatumye wenda hari Voice of Praise yifuza kubatumira kugira ngo muze kuba ari mwebwe mufatanya nabo muri kino gikorwa? Ni abavandimwe tuziranye kera bose, hafi ya bose, abayobozi ndetse n'abambare ba timu ba mbere ndetse na madamu akaba na pati ya timu ya Voice of Praise. So ni abavandimwe. Hanyuma igitaramo cyangwa se concert mu by'ukuri yiteguwe n'abantu benshi mu mujyi wa Nairobi, mwebwe expectation mufite ni nk'iyihe? Twiteguye gutaramira Imana nta yindi. Twabwira abantu bakaza kugira ngo tuzahuze imbaraga zacu dutaramira Imana. James, kuba muririmbana na madame wawe, ese mwaba mwarahuye ryari kugira ngo mubashe gutangira gukorana umurimo w'Imana hamwe? Twamenyanye mbere ya 2010 mu Rwanda, ariko tuza kumenyana neza 2013 mu Bugande. Rero niho twa n'ibindi byose niho byakurikiye. Kuba muririmbana, ese uzumva ko hari abandi bantu wakwifuza kuririmbana nabo mu gihe wenda Daniella atabahari, cyangwa se Daniella wakwifuza kuba uririmba uri kumwe n'abandi bantu wenda batari James? Mbese amakolabo mu wundi buryo? Nta wundi nifuza urenze umutware wanjye. James, wowe ubyumva ute? Ntago bikunda. Aho mba ndi nihabari, aho ari ni mba ndi, so ntago bikunda. Mubona bihura neza uko mubyifuza? Cyane. True Promises ni iki ivuze kuri mwebwe? Nawo n'undi muryango wacu twabayemo, kandi tunabana no mu buzima hafi bwa buri munsi mu Rwanda. Ndagira ngo mpe bagenzi banje ijambo bagire ibibazo babaza nabo. Murakoze cyane. Muheruka gusohora indirimbo iri mu rurimi rw'Igiswahili, ese haba hari izindi ndirimbo mutegura gusohora kugira ngo n'abatumva ururimi rw'Ikinyarwanda nabo bashobore kumva ubutumwa mutanga mu ndirimbo? Zirahari. Dufite album y'Icyongereza, dufite album yitwa Soya, hari izindi ndirimbo z'Ibiswahili, harimo n'izo twa translatinze tuzivana mu Kinyarwanda tuzishyira mu Giswahili. So umwaka utaza barimo indirimbo nyinshi z'amahanga, indimi z'amahanga. Mu gitaramo cyateguwe na Voice, ese haba hari gahunda yo gukora igitaramo hano muri Kenya dore ko harimo n'abakunzi banyu benshi? Ntituramenya. Bizaterwa n'uko tuzababona. Mu Rwanda muri abantu bafashwe batse mu buryo bwa gospel, cyane cyane ko dukunze kubona hariho aba gospel artist benshi kandi bose bakora neza cyane, ese by'umwihariko nk'abo mushobora kwifuza gukorana amakolabo menshi kurenza abandi ni abahe?
Icyo kibazo kiragoye. Abahanzi bo mu Rwanda benshi ni bazi kuririmba kandi benshi bakorera Imana. Ntawe utakwifuza gukorana nawe kuko gukorana ni umurimo w'Imana tuba turi gukora ko nta yindi purpose yo gukora. Tuba turimo turakorera Imana. Rero uwo ari we wese iyo collab ushatse kuvuga wayigusaba kumva indirimbo kuri ku mutima nta kibazo. Ndagira ngo coordinator wa Voice of Praise nawe yegere hano abe nkutubwira wenda hari uburyo babashe kwakira bano bavandimwe. Ese murabyumva gute kuba iri afishe mwasohoye mukageza hanze yaba ari ngoma yaba ari James na Daniella bose bakaba bamaze gukwera muri kino gihugu cya Kenya aho mugiye gutangira gukorana ibikorwa mwateguye mubyakiriye gute? Tubyakiriye neza cyane kandi turashimira Imana ko yabashije kudusohorera aya masezerano tukaba tubonanye amaso ku maso. Ni ishimwe rinini dufite kandi turishimye cyane. Ni iki kigiye gukurikiraho muri aka kanya? Muri aka kanya igikurikiyeho tugiye kuja mu myitozo ijanye n'amajwi ariko twongeye kubatumira kandi kuri uriya munsi muzoze tubane. Hari amatike agihari? Amatike aracyahari ariko ndararikira umuntu wese utaragura itike ko yayigura kare. Hari abagiye bavuga ngo bategereje abashitsi, ubu turi kumwe James ndi kumukoraho. Kuba atabyumvaga turi kumwe nawe rero turabatumiye muzaze tubane. Wenda ahari abavandimwe kuba muvuye hariya hirya birasa n'ibimaze kumvikana mu buryo bwo kugurisha amatike kugira ngo abantu babashe kwaccessinga nyine ubutumwa, ariko hano hari abakibifata nk'aho kugurisha ubutumwa. Mwe muvyumva gute? Wenda mwembi mugize ico muvi. Ekano gato nabivuga ko si njye mbisobanukira cyane, mutwari n'ububizi cyane, ariko iyo habaye igitaramo akabaho ntago aba ari kwishyuza complètement. Ahubwo ni ugutanga facilitation iri supporting team yateguye, baba bakodesheje sale, baba bishyuye instrument kugira ngo babashe gukora ibintu byiza. Rero iyo aba ari support kandi buri wese atanga uko yifite bitewe na tike bashizeho, ntago aba ari ikintu kibi. Ahubwo ni uko abantu bashobora kuba babyumva mu buryo butandukanye, ariko rwose uzabyumva wese ajya ashyigikira kuko ni ikintu kivuna. Gukora indirimbo biravuna, ikintu cyose umuntu ukora uno murimo akora kiravuna. Rero mushyigikire Voice mugura amatike, ntago ari ukugurisha ubutumwa, ahubwo ni ukugira ngo babone ibyo bintu bakeneye kugira ngo babategurire ibintu byiza. Yabisobanuye neza. Murakoze cyane. Sinzi nimba hari ugifite irindi jambo yabaza abavandimwe hanyuma dusoze ikiganiro, ariko niba ntaryo murakoze cyane kandi ni karibu muri Kenya. Muzukuri ndizera ndashidikanya ko benshi bari babiteguye kuba muhageze, rero ni ibintu byiza cyane. Hanyuma tuzakomeza dukurikirane kino gikorwa mu byukuri kuko kirimo kugenda, tuzagenda tubibamenyesha. Nitwa Rutego Kajiste, narindi kumwe na Musirimu, narindi kumwe na Afrimedia, narindi kumwe na Sultan, n'ibindi binyamakuru binshi bigiye bitandukanye byahabashije kuba hano. Turabishimiye mwebwe mwese, mugira amahoro, Nyagasani.